Komeza ujye ukinisha amafaranga wafashe mu mufuka, uzatinye amafaranga wamaze kwinjiza mu mufuka wawe. Buriya iyo umushahara umaze kukugera mu ntoki ugatangira kuwukoresha uko ubiboneye, akenshi na kenshi ibisohoka ni amahirwe yo kugaruka biba bifite, keretse wenda ari ikintu waranguyemo cyangwa se wenda ukaba winjiye mu bucuruzi runaka. Naho ubu niba urimo gusohora amafaranga uyakoresha ibyo wiboneye, ndetse bya bintu waguze cyangwa se bya bintu ufashe mu ntoki bikaba atari ibintu uzahamana igihe kirekire, ayo mafaranga aragucitse kandi ntabwo azigera agaruka. Kugira ngo azagaruke bizagusaba gukora nanone inshuro zigeretse kuri za zindi wakoze uyakorera, kuko ukeneye gukorera andi, ukeneye no gukorera asimbura ya yandi. Rero sinzi impamvu ufata gutyo ngo nari mfite amafaranga, ukayasohora uko wiboneye, nyamara wirengagije ko uko uyasohora umunsi ku wundi ariko usubira hasi. Rero burya abanyabwenge barayabika, nawe jya ubika amafaranga.